Nikaze cyane mu kigaro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri iyi channel bagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira rusenyuke waba uri umukobwa cyangwa se umusore ushaka kuba uri umugabo cyangwa se uri umugore mwese iyo muje tugahuriza hano twubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ujye ubasha kubona inama zikubaka umunsi ku wundi. Uyu munsi ndagira ngo mbahereze video mu byukuri nziza cyane iragufasha wowe niba ugitangira kumenyana n'umukobwa mukaba murimo muraganira kuri social media so ndaguhereza message enye ugomba gukoresha kugira ngo mu byukuri ufatishe umukobwa bitakugoye cyane mbere yuko tujya muri iyi video banza umfashe umpereze like kuri iyi video nicyo kintu musaba umusanzu kugira ngo YouTube imfashe kusakaza iyi video ku bandi kugira ngo mu byukuri babashe nabo kumenya icyo dushaka kugira ngo umenye nawe ya intego ufite kano kanya nuko ushaka kugira ngo umunsi umwe uzabonane n'uyu mukobwa niba mu byukuri murimo murakundana kuri social media cyangwa se kuri ubu ngubu niba urimo urakundana n'uyu mukobwa urashaka kugira ngo ibintu bicemo neza mu byukuri umufatishe ijana ku ijana so ibi byiciro bibiri rero urumva yuko wowe uri kureba iyi video ubirimo kandi mu byukuri uraza gufashwa cyane ya ikintu cya mbere ahangaha reka tutangire ku kintu kitwa ifoto yawe cyangwa se profile yawe ugaragaza kuri social media zawe. Iki ni ikintu nakubwira yuko umukobwa iyo ashaka kugira ngo mukundane cyangwa se mumenyane nicyo kintu cya mbere yihutira kureba kuko n'ubundi uri kureye hari hafi yawe. Ese profile yawe ihagaze gute? Hari abantu usanga yuko turimo turaganira mu byukuri ndimo ndareba izina gusa ariko ntago nzi umuntu ndi kuganira nawe ni muntu ki. Ushobora kuba washyizeho emoji, ushobora kuba washyizeho perezida runaka, idarapo runaka. Ikintu cya mbere ukwiye gukora kugira ngo ufatishe umukobwa nuko ubanza ushyiraho ifoto yawe, ikindi ukagerageza gushyira amafoto make ashoboka kuri Facebook yawe cyangwa se kuri Instagram. Garagaza wowe kenshi gashoboka babone yuko uri umwe hano, uri hariya, uri hariya. Ishusho yawe imenyekane muri makeya. Yazo icyo ni ikintu cya mbere ukwiye gukora kugira ngo mu byukuri ufatishe umukobwa agutekerezeho, akumenye, akwifuze umunsi ku wundi. Ikintu cya kabiri ahangaha ukwiye gukora mu byukuri kandi kikagufasha cyane mu kuba uyu mukobwa yagutekerezaho, ni ukumenya uburyo utangira ikiganiro, sibyo? Kugira umukobwa umufatishe, intego yawe ya mbere ugomba gukora nuko ukora ku marangamutima ye. Iyo utakoze kuri icyo kintu, ikiganiro cyawe cyose ugomba kumubwira cyangwa se ugomba kumuvugisha muri makeya ntaho biraza kugana. Wambaza uti ese nakora gute ku marangamutima ye? So ni ibintu byoroshye cyane kuko twebwe abakobwa mu gihe duhitamo kuba twagukunda cyangwa se kwakwishimiye nuko hari icyo ushobora kuba wavuze cyangwa se wakoze mu byukuri bikadukora ku mutima. Nuko nguko dutangira gukunda, nuko nguko twumva yuko tukwishimiye bitewe n'icyo kintu. So hari umuntu winjira muri text message ukabona aratangiye ati hi, nawe uti hi, wiriwe uti wiriwe, umeze gute? Meze neza. Akazi kagenze neza? Umukobwa ati yego. Umusore akongera ati ejo uzagenda ku kazi ryari? Urumva yuko urimo usa nkaho uri gukora ikintu cyo kumubaza ibibazo byinshi muri makeya, ugasanga umukobwa asa nkaho arambiwe cyangwa se you know. Izo text message n'abahungu benshi 90% baba barazoherereje kuri we kandi akabashyira iruhande kuko mu byukuri abona yuko ni indirimbo igenda igaruka umunsi ku wundi. So kugira rero ufatisha umukobwa nuko umenye uburyo utegura ikiganiro uramuvugisha gikora ku marangamutima ye. Reka mbahe urugero rufatika ahangaha. Niba wagiye kuri
Facebook cyangwa se wagiye kuri Instagram ukabona umukobwa yicaye aho ngaho arimo arasoma ibitabo cyangwa se umukobwa ari aho ngaho ari mu biro you know cyangwa se umukobwa arimo aracuruza ibintu bitandukanye umukobwa ari mu rusengero umukobwa se ari muri activity runaka y'amasiporo ya aho ni huhera kugira ngo wibande kuri we ukabaza ikintu icyo ari cyo cyose kimwerekeyeho reka ngo nk'urugero niba wavuga uti hi nitwa Bizimana nashaka kugira ngo ngusuhuze nabonye ko uri umukobwa mwiza cyane kandi nishimiye kubona yuko uririmba no mu rusengero mu byukuri byanshimishije cyangwa se nishimiye kubona usa nkaho uzamuka imisozi birashoboka yo gushaka kuba ukunda siporo urabona yuko icyo kintu uvuze muri makeya kirereka umukobwa yuko wa paying attention cyane kuri foto ye cyangwa se kukina ashaka kuba akunda ya so aho ngaho rero niho urufunguzo ruri mu gihe wamweretse yuko hari ikintu wafatiye umwanya wizeho ukaba umwinjiriye muri messenger utangiye kumwandikira so arabibona yuko you know ntago meze nk'abandi baza baririmba za ndirimbo za hi uraho urakomeye amakuru y'iminsi ejo akongera ate na hi ibyo bintu bica abakobwa intege niba uri umusore ukoresha iki kintu uhora muri message imwe buri munsi urabizi yuko nta mukobwa ushobora kubyihanganira abenshi bahita bigendera cyangwa se bashaka kugira ngo ntibakubabaze cyane bakagushyira muri ka gatsiko k'abantu aba friends you know agushyira muri zone y'aba friends ntagushyire muri zone y'inshuti ushaka kugira ngo ube mu ya so icyo ni ikintu rero ukwiye gukosora ikindi ahangaha hindura uburyo ubuganiriza sibyo urumva yuko ushaka kugira ngo umufatishe kano kanya cyangwa se urumva uti ndashaka kugira ngo iki kiganiro muri makeya kizarangire harahongeze sibyo so umukobwa arambirwa vuba cyane iyo abona yuko uhozaho ikintu kimwe iteka n'iteka so kugira rero ibintu biryohe cyane bijye mu mutima we yumve yuko ashaka kugira ngo abane nawe gatanu kuri gatanu umunsi ku wundi nuko ugira utwo tuntu duhinduka umunsi ku wundi niba urugero ubona yuko mwari musanganywe mwandikirana kuri message you know gatangira haya agasubiza umeze gute meze neza you know noneho kuri ubu ngubu sa nkaho bihindura kugira ngo cya kintu tugikosore tangira ukoresha nka audio kuri WhatsApp uti wiriwe bebe wiriwe gute umeze gute you know ibintu nk'ibyo ngibyo imitoma urayizi ni unakeneye n'imitoma you know wanyandikira hasi muri comment uti yego mbahereze list y'imitoma kuko ndayifite ikomeye cyane imitoma mu byukuri ariko ni abantu bakuru ya so niba wifuza yuko mbahereze iyo mitoma unyandikira hasi muri comment video itaha izaze ari iyo y'imitoma sibyo so no kumenya uti reka tuve mu myandiko tujye muri audio cyangwa se reka tubihindure tujye muri video call you know so video call nayo iragufasha cyane uti sheri uyu munsi mu byukuri ndifuza kugira ngo tuganire turi kurebana sibyo aho ngaho uhinduye akantu kandi urimo uramutera kuba yagutekereza cyane kuko you know ntago umuhojeje muri cya kintu yaramenyereye cya buri munsi uzi kuba nkaho urya ibiryo kuva kwa mbere kugeza ku cyumweru ibiryo bisa ukafata nk'icyayi cya mukaru cy'umweru cyose cyangwa se cy'amata cy'umweru cyose udahindaguranya hari igihe ubireba mu by'ukuri ugacika intege so kugera rero umukobwa umufatishe neza mu bitekerezo mu by'ukuri akugumemo ijana ku ijana no guhindaguranya ibyo bintu byose ndimo ndababyira ya urundi rugero umukobwa nabyo kugira ngo ubishyiremo agasukari keza niba ubona yuko akwandikiye you know uhita umusubiza ako kanya urumva nako kantu k'impinduka turimo turakora kugira ngo dufatishe uyu mukobwa so rindira iminota icumi cyangwa cumi n'itanu ya abitekereza bati ah ko atari kusubiza bigenze gute you know aho ngaho urabona yuko umuteye cya kintu cyo gutuma agutekerezaho cyane so ubone nawe ateye intambwe yarakwandikiye kandi
tutabitangiye kwanza sibyo ikindi koresha message ngufi ya cyane mu byukuri zifite icyo zishaka kuvuga rasa kwintego sibyo so mu kugira ngo ibintu biryohe neza mu byukuri umufatishe neza koresha message ngufi ya ariko irasa kwintego sibyo ikindi ahangaha wiburisheho gatoya you know iyo wiburishije burya umukobwa gutekerezaho cyane aragutekereza mu byukuri udahwema so iburisheho cyane umwereke yuko uri busy somehow niba kwandikiye message ntuhitwisubiza kukanya kuko hari abantu basa nkaho bari addicted afite telefone arakwandikiye akukanya uhita umusubije umukobwa ntakunda ibintu bimuzaho byoroshye kuko akunda yuko avunika ashakisha kugira ngo agere kuri cya kintu muri make azaha akaciro cyangwa se akamaro ni byiza yuko rimwe na rimwe witwararika muri ubwo buryo kugira mu byukuri byongere attraction kuri wowe n'uwo mukobwa sibyo cyo rero nacyo kizagufasha cyane mu gutuma umukobwa gutekereza amanywa na nijoro ya ikintu cya nyuma ahangaha ni kenshi usanga yuko hari abantu mu byukuri ibintu byose babigira intambara sibyo muri message ugasanga urimo urarwana n'umuntu umwohereza ama message mu byukuri amuvuna umutima umukobwa rero kugira ngo umufatishe nuko message zawe ziza ziri sweet message zawe ziza muri make aho yicaye mu ntebe bavuga ati I can't wait gusoma message ye sibyo so ohereza message irimo ikinyabupfura amugiye watonganye cyangwa se hari akabazo runaka akanaka irinde kuba wakwandika cya kintu wohereze muri makeya ejo cyangwa ejo bundi wicuze uti kuki nanditse kiriya kintu mu byukuri byatewe n'iki so banza utekereze mbere yuko wohereze icyo kintu so icyo rero nacyo ni kimwe mu bintu bizaguhesha amanota meza iyo wohereza message mu byukuri wabanje kuyungurura sibyo reba ibintu ushobora kuba umwoherereza urabizi yuko ntabwo mwari mwabonana kandi muri kano kanya urumva ufite inyota yo kugira ngo ibintu bicemo neza making a sure ntumwohereze ibintu n'importe quoi you know ibintu bigize umubiri wawe wirinde kuba wabyohereza kano kanya kuko iki si cyo gihe cy'uko wamwohereza kandi utari wanahura nawe amaso ku maso you know so iki ni ikintu ugiye kwitondera kugira ngo uyu mukobwa akwibazeho cyane amanywa na nijoro ya uri make ya message zawe zize ziri sweet you know zifitemo ubumuntu zifitemo utuntu twama jokes you know kuburyo nadusoma yumve yuko mu byukuri si uzarota akubonye iruhande rwe kugira ngo mujye mwicara you know mutera agasego museke you know mwishime ya muri makeya wirinde message nkizo ngizo zatuma you know atekereza yuko muri makeya umuntu barimo baraganira you know ashobora kuba afite amahane cyangwa se you know nta kinyabupfura muri makeya ubigaragaze muri text message yuko ufite uburere kandi ufite intego ushaka kugira ngo ugereho umunsi umwe ukabana n'uyu mukobwa w'inzozi zawe ya nibyo bintu rero narimba afitiye umunsi nizera yuko muri makeya ufashijwe wowe warumaze iminsi wibaza uti niki nakora muri text message ni gute nafatisha umukobwa ya ayo ma tips yose nguhaye muri makeya niyo agufasha gutuma umukobwa agutekerezaho cyane akwifuza yifuza yuko muri makeya yakubona umunsi umwe ubwo niba mutari mwabonana urumva yuko mukuba umutera ayo matsiko mukuba umwereka uri wo mukuba umwereka icyo ufite muri wowe muri makeya biramufasha cyane kandi bigatuma akwifuza anagutekerezaho umunsi ku wundi yes nibyo rero nahangaha tusoreje nizera yuko iyi video yawe ifashije kandi niba igufashije ya umereze thumbs up ikindi ukoreshe ya ku bantu bose bashobora kuba bari gukundana muri long distance iyi video yabafasha cyane ya turi kumwe rero imana ibarinde aho muri hose ciao ciao bye bye.